Bahaye ikaze mwese abakurikiye ibiganiro bigiye kubera hano mu rwunge rw'amashuri rwa JS Kiziguro, aho tugiye kurebera umusaruro w'abanyeshuri hamwe ndetse no kureba akarasisi k'abana bari mu mashuri y'incuke. Turaza kurebera hamwe bimwe mu bikorwa bibera muri iki kigo nyuma y'uko umuyobozi w'ikigo amaze kuduha ijambo. Tugiye kureba ibindi bikorwa bigiye kubera hano mu kigo. Tubahaye ikaze rero mukomeze gukurikirana ibiganiro byacu, turaza gukomezanya n'ibindi bice bigiye bitandukanye. Matanira kunesha sana musori twafanye gusaga amadisa kufuza mbaye mama musafata urutare rwiza nakara izuba rikarasa rikarenga nkumbuye kurureba urutare nkumbuye kurureba urutare rwiza navugiragaho imyato yego mbaye umumigo yewe nkumbuye kurureba urutare rwiza noteraga izuba rikarasa rikarenga yewe nkumbuye kurureba urutare rwiza navugiragaho imyoma urwo rutare navugiragaho imyato jewe nkumbuye kurureba urutare rwiza noteraga izuba rikarasa rikarenga jewe nkumbuye kurureba twagiragaho inama jewe nkumbuye kurureba urutare rwiza noteraga izuba rikarasa rikarenga jewe nkumbuye kurureba urutare muri nkumbuye kurureba kugiraga ibyivugo by'abana jewe nkumbuye kurureba urutare rwiza noteraga izuba rikarasa rikarenga jewe nkumbuye kurureba urutare rwiza noteraga izuba rikarasa rikarenga jewe nkumbuye kurureba seruka bakuroze neza uri manzi seruka igitego bakagarabe yasi mutajya muri namana kutakunda yagura amavumbi
seruka bakure uraberewe bakureze neza uri manzi seruka bakure uraberewe bakureze neza uri manzi baserukanye ishaje kandi afite umucyo Mori Eruka bakure buraberewe bakureze neza uri manzi turimatanira kunesha zanga musore twasane dushagamba dushaka imisoro tutumva twabikora nk'intore za Kiziguro seruka bakure bakureze neza uri manzi abana bacu barashimishije cyane bagiye kwitegura kujya mu cyiciro cya mbere kibanza cya primaire ari mureke dusuhuza ababyeyi bacu hello nice to meet you amakuru how are you neza when I together clap together clap it's a different day dufasha abana kugira ngo basubire inyuma batanga umwanya clap
abana bacu barakoze kudusuhuza batwigira inyuma tugaruke ku mirongo abana dore imirongo 5 Ego nimuze. Enye mujya imbere. Ego nimuze. Egere mujya ibumoso. Ego nimuze. Imwe mujya iburyo. Nuko niduhuza ibiganza ibintu birashimishije. Ego nimuze. Enye mujya inyuma. Wow. Amashyi menshi, amashyi menshi. Ego nimuze. Ebyiri mujya imbere. Ego nimuze. Eshatu mujya imbere. ubwo baba bayigezeho nyine bahita bayisura kakarangira Amashyi menshi kabisa. amerekezo imbere inyuma iburyo ndetse akafasha no kubara umwana yigiramo kubara iyo mubwiye ngo intambwe enye bityo ahita amenya kubara akamenya kandi na wa wundi utari ubizi akabimenyeramo. Ikindi hari abana bataramenya amerekezo iburyo ibumoso imbere n'inyuma nabyo abimenyeramo niyo yaba atabizi kuko iyo bavuze ngo mujye iburyo ba bandi bazi iburyo bajyayo nawe ahita abimenya. Aka ni agakino keza n'igihe bari muri vakansi nasaba ko mwajya bagasubiramo nk'abana baturanye iwacu mu midugudu. Ndumva rero gahunda y'uyu munsi twayisoreza hano, ariko rero tubaze umwe mu babyeyi bari baje gufatira hano umwana biroti ye bareba impamyabushobozi uko amanota yayabonye. Tumubaze se iki kigo arabona uburezi gitanga koko buri ku ishema rikenewe, buri kuri revi ikenewe, se niye nama y'abagira abana. Rero tubanze tumusuhuza natubwira amazina yacu. Muraho neza mama? Amazina yanjye ni izi byose Eric, wowe bakwita nde? Nitwa Nyirasinumva yabo Mariane, umwana wanjye nyine akaba yiga kuri kino kigo, gusa nabibonye neza pe abarezi bakomerezaho. Ese ku myiyereko yabaye hano habamo karabu, habamo amatsinda atandukanye, ariko hakanabamo ishami ribamo kwerekana impano z'abana rizamura abana. Ese wabonye bihagaze bitebye? Nabibonye neza pe mukomerezaho. Rero dufite channel yitwa Dekasha Media yagize uruhare muri ibikorwa byaberaga hano, sonorization, abo babonye bamoda babyina. Ese washishikariza iki abandi babyeyi? Ngewe nabashishikariza nabo kuzana abana babo, nabonye ari byiza, gusa nanjye abanjye nzabazana muto. Uyu mwana bakwita nde? Boniface. Irindi? Ineza Boniface. Wabaye wa kangahe? Uyu mwana rero akwiye amashyi menshi kabisa. Uyu mwana nta kuntu atakoze, niwe waje uyoboye abashoje icyiciro kibanza mu mashuri y'igihugu cy'u Rwanda, amashuri ajyamo abana b'incuke, akaba yabashije kuza ari ku mwanya wa mbere, ndetse kandi na mama we yamuhaye impano. Birashimishije cyane.
turashishikariza rero n'abandi babyeyi kwita ku bana babo bakabakurikirana hano ku ishuri ndetse no mu bindi bikorwa bya buri munsi. Mama mwakoze rero. yego nawe Imana ibahe umugisha. Rero uyu mubyeyi wacu arakoze, sawa urakoze. Twakakira undi mubyeyi yerekanye iki hano ku kigo n'icyo ubona gikwiye gukorwa mu byakozwe. Imyiyereko yagaragaye hano kuri GS Kiziguro yari imyiyereko myiza, aho abana bagaragazaga talenti zabo, byari byiza cyane bishimishije, nimukomereze aho ngaho. Ese usibye talenti zagaragaye ku kijyanye n'amasomo, mwabonye indangamanota z'abana, amanota ari hashimishije, ese abarimu bakora iki kugira ngo amanota none abana bafite abe yazamuka? Ku ndangamanota biragaragara ko abana baragerageje. Icyo twashishikariza abarezi ni ukugira ngo babashe kuba bakwigisha abana ikijyanye n'indimi, kuko tubona ko ku bijyanye n'indimi ariho abana bagiye babona amanota atari meza, ariko ku bindi baragerageza. Tukaba twasaba ikigo cya GS Kiziguro kugira ngo abagihagarariye babashe kuba baha abana coaching kugira ngo babashe kwiyunguraho ku ndimi, kugira ngo babashe kugira amanota meza. Murakoze. Uyu mubyeyi wacu arakoze ku ngamba tubwiye GS Kiziguro bakwiye gufata nk'ubuyobozi bw'ikigo. Noneho twasoza agira inama ababyeyi bataza gufatira abana amanota yabo, se badakurikirana abana imikorere yabo ku ishuri uko bimeze, niye nama wabagira mu gusoza? Inama nagira ababyeyi bagenzi banjye, ntabwo umwana yagira ingufu zo kwiga utanamukurikirana ku kigo cy'amashuri ngo abashe kubona ko nawe umushyigikiye. Ndagira inama ababyeyi kujya bakurikirana abana babo ku mashuri, kugira ngo babashe no kubaza abarimu imyitwarire y'abana babo mu mashuri, kugira ngo babashe kujya bafatikanya n'abarezi babakurikirana ku kigo. Urakoze cyane. Yego namwe murakoze. Uyu mubyeyi rero arakoze kuri interview yaraduhaye zo kutubwira uko ikigo bimeze. Ndumva rero gahunda y'uyu munsi twayisoreza hano, ariko tukabashimira kuba mukomeje gukurikirana ibiganiro byacu kuri Dekasha Media. Aba bose ni abari bateraniye hano baje gufatira indangamanota abana, kureba ibirori byabaye hano kuri urwunge rw'amashuri. Dusaba ko ababyeyi bajya bazana babo gukurikirana amasomo hano ndetse no kumenya ibindi bihakorerwa. Rero ku batari bahari batakurikiranye ibindi bikorwa, turabasaba ko bagana kuri Dekasha Media bagakurikirana ibindi bikorwa byabereyeho. Ciao ciao, amahoro y'Imana muhorane.